Turabasuhuje mwese mukurikira ibiganiro byacu. Humble Jizzo utegerejwe mu gitaramo cya Platini yageze i Kigali. Humble Jizzo umaze igihe yarimukiye muri Kenya aho yasanze umuryango we, yagarukanye akanyamuneza i Kigali aho yitabiriye igitaramo cya Baba Experience cya Nemeye Platini. Iki gitaramo cya Platini kizabera muri Camp Kigali ku itariki ya 30 Werurwe 2024, mu gihe Humble Jizzo we yageze i Kigali kuri uyu wa 28 Werurwe 2024. Uyu muhanzi w'icyamamare uri mu bahanzi bamenyekanye, mu bahanzi ba mbere mu Rwanda, ndetse akaba yarageze ku rwego rushimishije aho yari azwi mu bahanzi baririmba Icyongereza kandi bakiririmba neza mu mwaka wa 2014 na gatanu ndetse na gatandatu, akaba yari ari mu bahanzi beza baririmba neza kandi banakunzwe mu Rwanda. Uyu muhanzi rero aho Humble Jizzo akigera i Kigali yagize ati: "Ngarutse mu rugo." Murabyumva iyo umwana cyangwa umupapa agarutse mu rugo. "Ndishimye kuba mwese mbabona, nari mbakumbuye. Nizzo nari mukumbuye cyane. Nubwo tuvugana buri munsi, guhura nabyo biba bikenewe kuko nk'abantu bakoranye cyangwa b'inshuti, iyo umwe ari kure n'undi ari kure baba baganira, ariko no guhura biba bikenewe kugira ngo bongere bibuke ibihe byiza bagiranye." Avuga kuri Platini wahoze mu itsinda rya Dream Boys bahoze bahanganye, akaba yaributse gutumira Urban Boys. Humble Jizzo yagize ati: "Gutumira Urban Boys hari impamvu yabikoze, cyane ko Dream Boys na Urban Boys dufitanye amateka akomeye. Hari indirimbo bagira ivuga ngo dufitanye isano, natwe dufitanye isano mu bundi buryo." Itsinda rya Dream Boys na Urban Boys biri mu matsinda ya mbere yamenyekanye mu Rwanda ndetse yahitinze ku buryo bwo hejuru. Nizzo yavuze ko yishimiye kuba Platini yaratumiye Urban Boys, ati: "Iyo tuba twarahanganaga ntabwo yari kudutumira, njye narabyishimiye. Icyo nabwira Abanyarwanda ni ukuzitabira, ndizera ko igitaramo kizaba kimeze neza." Iki gitaramo rero kizabera Camp Kigali kuwa 30 Werurwe 2024, aho kwinjira azaba ari amafaranga 5000 mu myanya isanzwe n'10,000 mu myanya y'icyubahiro. Byitezwe rero ko iki gitaramo kizitabirwa n'abahanzi barimo Riderman, Butera Knowless, Nel Ngabo, Kenny Sol, Big Fizzo ndetse na Eddy Kenzo. Iki gitaramo rero bigaragara ko kizaba cyiteguwe neza kandi kizanakurikiranwa, dore yuko aba bahanzi barimo Riderman, Butera Knowless, Nel Ngabo, Kenny Sol na Big Fizzo ndetse na Eddy Kenzo ari abahanzi bazwi cyane, bazwiho gususurutsa abantu ndetse bakanezeza imitima ya benshi cyane. Mwakoze kudukurikirana rero, mwari kumwe nanjye Bikorimana Noel. Ciao ciao.